ariko bahageze ibyo bari biteze ntago ari byo bahabonye. Twakwibaza ngo kubera iki ibi bintu byabereye mu nzu y'Imana? Ntabwo turamenya. Bamwe bari kuvuga yuko ari abapasiteri, murabizi mu itorero, reka turivuge nta kibazo, mu itorero rya ADPR mu Rwanda harimo ikintu cyitwa impinduka. Abantu benshi batari kugenda banavugaho rumwe, abantu benshi batari kumva kimwe bitewe n'izi mpinduka. Murabizi yuko iyo amavugurura yaje cyangwa se impinduka zikaza, ntabwo abantu bose bakira impinduka. Kina urusengero rw'abantu twita ngo urusengero rw'umwuka, abantu bakubitana ingume, ibyari amateraniro bigahinduka, byari amateraniro byahindutse bihinduka imirwano. Bamwe murabona bari kugenda barambura amaboko basengera mu mutima ati Mana, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki bitangiye kwinjira mu nzu yawe? Ibi bintu bwa mbere hari ibintu byagiye bivugwa ngo abatinganye binjiye mu nsengero, ngo byagenze gutya na gutya na gutya, ibyo birarangira. Ariko noneho kugeza ubwo umuntu atinyuka akaza mu nzu y'Imana hakabaho ikintu cyo kurwana. Ese mpita nibaza akabazo, ko arwaniye mu nzu y'Imana gutya, hanze bimeze bite? Ese bakabaye kubibuza yuko yari afite ikibazo bitewe n'ibyo yumvishe mu rusengero. Nabo twaza kuduta n'ibiki, umuntu yari afite ikibazo, afite ubumuga bwo mu mutwe, niko bari kubivuga hano, niwe waje ararwana. Turibaza, umuntu ufite ubumuga bwo mu mutwe bakunda kwita kera ngo ni abasazi, ni gute agira ubwenge bwo kwambara ikositimu umeze kuriya, akaza akajya ku ruhimbi akicara hariya? Murabona ko yari yicaye kuri ziriya ntebe. Ese uwo muntu yari afite icyo kibazo, yari agifite koko? Cyangwa no gushaka gusiga ibintu kugira ngo dufate igitambaro dupfuka abakristo mu maso batamenya ibyabaye, kugira ngo batazinuka icyari inzu y'Imana, bakaka kuza mu materaniro kugira ngo abadiyakoni. Inshingano zo mu rusengero ni izihe? None mu rusengero nkuru nguru rukomeye rufite abadiyakoni, rufite protokole iri hayi yitonderwa cyane bitewe n'uburyo rukomeyemo, rusengero mu mujyi wa Kigali. Tubwibaza abadiyakoni bo bakoraga iki nimba umuntu yaje wenda afite ikibazo, kandi nabyo tubyibazeho, akaza akageza ubwo yinjira mu rusengero, akajya hariya akageza ubwo arwana? Abadiyakoni bakoraga iki? Ari byo twabonye mu minsi ishize, bavuze yuko urusengero rumwe rwashemo imbwa ikagenda ikajya ku ruhimbi. Ukibaza abadiyakoni bo bari gutorwa muri ino minsi, kugeza imbwa iva hanze ikaza ikinjira mu rusengero, protokole irimo, abadiyakoni barimo, ikagenda ikicara ku ruhimbi, ikicara neza, nta muntu yirwanyije. Tubwibaze bino bintu, kubera iki bino bintu kandi biri kugaragara muri iyi minsi? Kuki bitagaragaye mbere? Kuki abantu batarwanye mbere? Kuki izi mbwa zitinjiye mu rusengero mbere zikaba ziri kwinjira uyu munsi? Ibyo bihasa iki? Kuki biri kuza aho bavuze ngo ibendera ry'abatinganyi yazamutse? Kuki aribwo dutangiye kubona ibintu bidasanzwe byinjira mu nzu y'Imana, byinjira mu ruhimbi, bikaza bikajya ku ruhimbi, nibere mu bakristo nyuma, nibere hanze y'urusengero, bikaza bikabera ku ruhimbi mbere? Kuki bitabagaho mbere bikaba bibaye hagati y'abashumba bari bari mu nshingano n'abasimbuye? Haba hari kutumvikana, ibintu bigatuma habaho izi ntambara, bakakubitana ingume. Ibintu ntabwo twari tubimenyereye mu gihugu cy'u Rwanda, ariko kandi biranababaje kubona inzu y'Imana ihinduka isenga, reka bivuge gutyo, ku buryo abantu baza bakarwanira ku ruhimbi mu nzu y'Imana. Umuntu we yavuga ngo ikizira cyinjiye ahera bakamagana. Ariko kandi ibyaha, munyemerere mbasuze kandi mbifurize amahoro y'Imana, mbifurize umugisha w'Imana mwese mwahisemo kudukurikira kandi mugakurikira ibiganiro byose bica ku Musaraba TV. Reka mvuga ngo ineza y'Imana rero nigibana namwe, kandi umugisha w'Imana bo ndetse n'abanyu bose. Nge nitwa Nepo Beni, ku bantu batanzi ku muranzi, abantu bakurikira Umusaraba TV mwese turaziranye, ariko kandi namwe bashyashya rwose ni karibu mu muryango w'Umusaraba TV kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Reka mbabwire ngo kandi ushaka kudukurikira ubana natwe ntibagirwe gukora subscribe. Ni ingenzi cyane kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi, tuganire ku ijambo ry'Imana, tuganire ku butumwa bwiza bwa Yesu Kristo, cyane ko ijambo ry'Imana bivuga ngo abantu b'iki gihe bakeneye ijambo ry'Imana. Ab'iki gihe ni bande? Ninjye nawe dukeneye ijambo ry'Imana, dukeneye ukuri. Kandi yego, reka nababwire yuko abantu benshi tujya tugira ikibazo bakavuga ati abantu bamvangiweho, byagenze gutya na gutya. Ariko rero namaze kureba impamvu ya byose, nsanga nuko tudasoma ijambo ry'Imana. Mujye mukunda ijambo ry'Imana,
kuko nibwo buhanuzi bukomeye, nibwo buhanuzi bw'ukuri. Ibindi byose umuntu yahaza agahanura amarangamutima, yaza akavuga ibyo yishakiye, ariko kandi iyo wakurikiye ugasoma ijambo ry'Imana ukumva icyo ijambo ry'Imana rivuze, ibyo byose umenya ukuri ni ijambo ry'Imana, ukuri ni Kristo nk'uko nkunda kubabwira. Muri aho rero nanjye ndaho, kandi mbifurije umugisha w'Imana mu byo mukora byose. Reka mbabwire yuko rimwe na rimwe tugiye kujya tuza turaganire, biba bikenewe tuganire no ku ijambo ry'Imana. Dushaka kumenya ijambo ry'Imana, tumenye ijambo ry'Imana, kandi bizajya bidufasha kugira ngo turwanye ibindi bintu byaza byitirira Imana bikadufata bugwate, cyane cyane tutarasomye. Umuntu yasomye ijambo ry'Imana, ibyo byose agenda bigenzuza ijambo ry'Imana nk'uko ijambo ry'Imana rigenda bigarukaho. Nizere ko mumeze neza rero mu bice byose mugiye muherereyemo, ndetse mu ntara zitandukanye mugiye muherereyemo, ku migabane itandukanye mugiye muherereyemo, cyane cyane ko mudukurikira muri ahantu hatandukanye, kandi mwese turi umuryango kandi turabakunda. Uyu munsi rero ndifuza ko tuganira ku makuru amwe n'amwe abantu benshi bagiye bakubaza, se bino bintu bimeze bite? Hari ijambo ryavuze ngo ikizira cyinjiye ahera, ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo ubwo muzabona ikizira cy'umurimbuzi cyinjiye ahera, muzibuke muzararame murebe mu gihugu cyo mu ijuru ko gutabwa kwanyu kuzaba kuri hafi. Nimugenda mureba ku mashusho ndi kugenda mbereka, murabona abantu bari kugenda barwana ingume. Hano muri kubona muri video nagiye nshyiraho iri muri background, harimo ingume zitandukanye, kandi ukabona ko zigizwe n'abantu babona basobanutse, bambaye ikote rwose, ubona ko ari umuntu usobanutse, umuntu w'umusirimu. Ariko kandi tukabona n'abandi bakristo bahagaze rwose nta kibazo bibabwiye, bari kureba, bari kwitegereza uko ibintu bimeze. Ntago bisobanutse, abandi bari kurwana, abandi bari kureba, nimba bumiwe ntago mbizi, nimba bari kureba ibintu byabereye mu nzu y'Imana, byabatunguye nawe, byabatunguye kandi mu bantu bigaragara ko bagomba kubafatirwaho nk'icyitegererezo. ariko ugasanga inzu y'Imana ibaye ahantu nimba nabyita ku ngufu simbizi, umuntu yitoreza ibintu byo kwita ingumi n'umugeri, ntago mbizi. Yesu yigize kuvuga ngo inzu yanjye, yigize kujya mu nzu y'Imana asanga abantu bari gucururizamo, agenda ngo amenagura ibintu byose, bitewe n'agahinda yaragize yuko inzu y'Imana, inzu ya se yahindutse iguriro, yahindutse isengero, isenga ry'abambuzi. Icyo gihe biramubaza cyane, agaragaza ifuheri itandukanye bitewe n'ibyaberaga mu nzu y'Imana. Aha ni mu nzu y'Imana, aha ntabwo ari mu kabari, aha ntabwo ari mu isoko, kandi murabona ko ari mu rusengero, kandi urusengero ruzima. Aha rero mutajya kugira ngo wenda turi mu isoko, aha ntabwo ari mu isoko, kandi nta nubwo ari mu muhanda, yewe oya, ntabwo ari mu muhanda. Murabona ko ari mu nzu y'Imana, inzu yitiriwe izina ry'Imana. Yesu rero yaraje, ageze aho hantu ibyo byaberaga, ararakara cyane, akubita avuga ngo inzu ya data ntabwo ikwiriye kuba isenga ry'abambuzi. Aha ngaha rero reka dukomeze inkuru yacu. Aha ni itorero ry'abapantekote, itorero rya gikristo. Abantu bagiye bakunda kuvuga ngo ikizira cyinjiye ahera, abantu bamwe ntibabyumve neza, abantu bamwe ntibabikurure neza, abantu bamwe bakarwanya n'ubivuze, bati uri kurwanya itorero, uri kurwanya iki? Kandi njye nkunda kuvuga ngo abakabereye maso umukumbi w'Imana, abakabereye maso inzu y'Imana, bahagaze mu cyimbo cya Kristo muri uwo murimo, bararangaye. Bamaze kurangara hinjira ibindi bidafite umumaro. Yesu bigeze kumubaza amagambo akomeye, bageze ku murima wari urimo urukungu, wari urimo n'amasaka. Bigishwa babona urukungu rurimo, babona n'amasaka arimo. Baza mwigisha bose, mwigisha urukungu rwageze mu murima gute? Ko twabibye amasaka mazima, tukabiba imbuto nzima, twari twazitoranyije, yewe twitondeye imbuto, tubiba imbuto nzima muri uyu umurima twawo tutunganije. Bamaze ati none urukungu turi kubona muri aya masaka rwo rwavuye ko twateye imbuto nzima y'amasaka, twatoranije neza, twitondeye, twayirambaye, twayitera mu murima muzima. Urukungu rwavuye he Yesu? Dusobanurire. Icyo gihe Yesu arabasubiza, ni inkuru twasoma mu Isezerano Rishya, arababwira ngo umwanzi
yahenze basinziriye. Aho wakwibaza ngo ni bande bari basinziriye kugira ngo umwanzi yinjize n'urukungu? Ni abagomba kuba abakumizi, n'abagomba kuba abarinzi. Yahenze basinziriye, araza abamo indi mbuto yitwa urukungu. Ariko kugira ngo imbuto yitwa urukungu ibibwe, habaye igikorwa cyitwa gusinzira. Habaye igikorwa cyitwa gusinzira, kandi hasinzira ba bandi bari bashinzwe kurinda. Bari bashinzwe kurinda umukumbi w'Imana, bari bashinzwe kuwubera amaso, ariko barasinzira. Hari abantu bari bashinzwe kurinda uyu murimo watunganijwe neza, bari bashinzwe kuwubera amaso, ariko baza kurangara, habaho gusinzira. Bibagirwa ko ari abarinzi b'uyu murima, bibagirwa ko ari abarinzi b'iyi mbuto yatoranijwe, yitondewe, yarambagijwe, yatanzweho ibintu byinshi cyane, yatanzweho ibiguzi byinshi cyane. Bararangara, baza kurangara, barasinzira, bibagirwa agaciro k'iyo mbuto. Barasinzira, umwanzi nawe nta kiri kimugenza, araza ahenze basinziye, abibamo iki kintu cyitwa urukungu. Tegera barabaza ati se none mwigisha, watwemerera tugafata urukungu tukarurandura ko ndari kubangamira amasaka? Ko ruri kubangamira amasaka, ruri gutuma amasaka adahumeka neza, ruri gutuma amasaka atiyagambura. Amasaka dore yarigunze, amasaka agomba kubiyorera, ntabwo yabyibutse, ntabwo yabyibushye, twagomba kuyabonamo umusaruro mwiza, ariko umusaruro ntabwo tuzawubona bitewe n'urukungu, kuko ruri kuyanyunyuza. Ibyagatunze amasaka, intungamubiri zagatunze amasaka, urukungu ruri kuzinyunyuza. Niyo mpamvu ubona amasaka yarahorose. Mwigisha bamubwira ibintu byinshi cyane, nuko bitabivuga, bamubwira ibintu byinshi cyane bitandukanye. Watubabarira tuko tukwinginze, watubabarira urukungu tukaruranduzamo ko rukomeje kunyunyuza ubutaka. Mwigisha ngo arababwira ngo nimubireke bikurane byombi, bigeze igihe cy'isarura. Muri icyo gihe nibwo nzabwira abasaruzi bafata amasaka bashyire mu kigega cyayo, urukungu rwabo rushyire ukwarwo barutwikire, niho bazareba bagakenyera amenyo. Aha rero muri kubona aya mashusho muri background, aha ni mu rusengero, mu nzu y'itoro ryitwa itoro ry'umwuka. Itoro ry'umwuka mutagira ngo ntago ari hanze y'igihugu, ntago ari mu bindi bihugu, ntago ari Burayi, ntago ari mu bindi bihugu byo muri Afurika. Oya, ahangaha ni iwacu hano mu Rwanda. Ibi byabereye kandi mu itorero rikomeye, kandi mu itorero riri ahantu heza, riri ahantu hazima, rifite inyubako. Ni itorero riri hano mu mujyi wa Kigali, itorero rimwe riri mu mujyi wa Kigali. Ahangaha nibi ngibi byabereye, ibyari amateraniro rero biza guhinduka ibindi. Ibya abantu baje bavuye mu gitondo, baza mu nzu y'Imana bafite inzara n'inyota yo kumva ijambo ry'Imana, bo kumva amakorari meza aririmba bagahembuka. Ariko bahageze, ibyo bari biteze ntago ari byo bahabonye. Twakwibaza ngo kubera iki ibi bintu byabereye mu nzu y'Imana? Ntabwo turamenya. Bamwe bari kuvuga yuko ari abapasiteri, murabizi mu itorero, reka turivuge nta kibazo, mu itorero rya ADPR mu Rwanda harimo ikintu cyitwa impinduka. Abantu benshi batari kugenda banavugaho rumwe, abantu benshi batari kumva kimwe bitewe n'izi mpinduka. Murabizi yuko iyo amavugurura yaje cyangwa se impinduka zikaza, ntabwo abantu bose bakira impinduka kimwe. Hari abo zishimisha, hari n'abo zibabaza, hari n'ababigenderamo. Ntabwo twabyirengagiza. Ni impinduka rero ziri kuba mu itorero rya ADPR, aho bamwe mu bashumba bagira barenga 3,000 bahawe amabaruwa yo kwicara bitewe nuko hari ibyo batujuje. Tutashaka kwinjiramo muri icyo kiganiro cy'uyu munsi. Ntabwo rero urumva abicajwe ntabwo babyishimiye, cyane ko iyo uganiye na bamwe batandukanye bakubwira ibikorwa bakoze batabikesheje ayo mashuri, ko babicishije ibindi. Bakavuga ati twe twakoreye itorero, ariko twirukanywe nk'akanyamaswa, twirukanye nk'imbwa, nta gaciro dufite, kandi twakoreye itorero turitanga, dutanga imigabane, dutanga amasambu yacu, twubaka itorero, twubaka insengero, ariko uyu munsi turasezerewe. Ni ibintu rero, izo mpinduka ntago ziri kumvikanaho kimwe. Ari abaje mu nshingano, ari abo basimbuye, barareba n'ayingwe. Tukibaza uburyo abo bantu bazakorana umurimo w'Imana mu rusengero, bazakorera umurimo w'Imana mu itorero. Tugasanga ese umukristo ntazabigenderamo? Abantu bazabana gute barebana ayingwe mu rusengero, barebana ayingwe ku ruhimbi, barebana sinzi, kuko bazicana ku ruhimbi kamemo.
Cetse niba babwira ati mujye mu bakristo, ariko aho bajya hose ntago abantu bazumvikana kimwe. Bafite abantu babakundaga, bafite abantu babashyigikiye, babanye no bazi uburyo bitangiye itorero. Ariko uyu munsi hari abandi bashyashya bafite amashuri, baraje baricaye, sinzi uburyo ntago tuzi uburyo baba bararambagijwemo. Kuko arawusaba bati umuntu, iyo tusomye amateka y'itorero tugasoma n'icyo Bibiliya bivugaho, dusanga hari uburyo umwepiskopi agomba gutoranywa. Hari ibintu agomba kuba yubahirije, hari ibintu bigendwaho ABCD bitandukanye bigomba kugendwaho kugira ngo uyu mwepiskopi atoranywe kandi azaze atange umusaruro mu bagiye kubana bo. Ntago mbizi, ntago nshaka kubyivangamo cyane nimba ari byo biri kubahirizwa, cyangwa se nimba bari gufata umuntu n'importe ukaza ukamubwira ati genda ujye mu nshingano bitewe n'uko wabonye ko afite diplome nziza, bitewe n'uko wabonye yize teologiya, wenda simbizi, bitewe n'uko wabonye ko ati genda rero ujye mu nshingano. Ntazi amateka y'itorero, ntazi ukuntu huzura umwuka wera, ntabwo yamaze kwigishwa ngo amenye, kuko teologiya is a general, uwo ari wese arayiga, ariko abakeneye na discipline y'itorero. Se discipline y'itorero ry'umwuka rigomba kugenda gute? Imyizere yaryo nihe? Umuntu agomba akigishwa kera kugira ngo uhabwe ubudiyakoni cyangwa se uhabwe izindi nshingano, wagombaga kuba ikintu cya mbere barebagaho cya mbere nuko ubaga ari umuntu wabatijwe mu mazi menshi. Aho kari akambere barebagaho. Aka kabiri, ese uyu muntu yuzuye umwuka wera? Ibyo ngibyo nibyo byabaga biri ibintu by'ingenzi. Kuba warabatijwe mu mazi menshi za first, secondary, kuba nabura waruzuye umwuka wera. Uyu munsi umwuka wera umwuzuye cyangwa utaramwuzuye, icyo dupfa nuko ufite urupapuro uzagenda ukayobora abantu. Ntabwo mbitindaho, ababishinzwe ubwo bafite uko bikubitanye kandi babikubye byose babikora neza. Benshi rero bakavuga ati hagati y'abashumba bari bari mu nshingano n'abasimbuye haba hari kutumvikana, ibintu bigatuma habaho izi ntambara, bakakubitana ingume. Ibintu ntabwo twari tubimenyereye mu gihugu cy'u Rwanda, ariko kandi biranababaje kubona inzu y'Imana ihinduka isenga, reka bivuge gutyo, ku buryo abantu baza bakarwanira ku ruhimbi mu nzu y'Imana. Umuntu we yavuga ngo ikizira cyinjiye ahera bakamagana, ariko kandi ibyahanuwe nanone bigomba gusohora. Aha rero ni mu mujyi wa Kigali, mu rusengero rumwe rwo mu mujyi wa Kigali kandi rukomeye rwa ADPR, niho ibi byaje kuba bibera. Tubane mu kiganiro mu kanya turaza no kubabwira urwarirwo. Icyo tubabwiye cyo nuko byabaye ku munsi wo kuwa gatandatu. Dutinze gusohora iyi nkuru kubera ko twari gutohoza amwe mu makuru kugira ngo tuze kumenya ukuri kwayo, ariko ukuri kwabyo mugomeze mukurikire ikiganiro, tuzaza kubabwira ukuri kw'iyi nkuru. Icyo tukubabwira, murabona abantu rwose bambaye neza, bambaye amakositimu, bari gukubitana ingume ku ruhimbi rwubahwa. Ni ku ruhimbi, ubona ko ari hafi y'uruhimbi rwose, ku ntebe z'abayobozi. Muri kubibona hari aho usaba ari uruhimbi ubundi. Kandi mbere yuko bitangira, umuntu umwe yari ari gusenga, nimba yasengaga Imana, nimba ahamagaraga abazimu, ntabwo mbizi, ariko yari ari gusenga. Umwe araza atangira gukubitana, ariko aretse no gukubita, murebe rwose nimba ari imbaraga z'amafiti, nimba ari imbaraga z'ikizumwuka, ntabwo mbizi ko iz'umwuka ntabwo zarwana. Ariko kandi ibi byose ni bya bindi bigaragaza ngo ikizira cyamaze kwinjira ahera. Ibyo byose rero ni ibintu kandi bigomba gusohora, kuko ibyahanuwe byo uko byagenda kose bigomba kuzasohora. Aha rero ni mu rusengero. Birababaje kubona urusengero rw'abantu twita ngo urusengero rw'umwuka, abantu bakubitana ingume. Ibyari amateraniro bigahinduka, byahindutse bihinduka imirwano. Bamwe murabona bari kugenda barambura amaboko basengera mu mutima ati Mana, ibi ni ibiki bitangiye kwinjira mu nzu yawe. Ibi bintu bwa mbere hari ibintu byagiye bivugwa ngo abatinganye binjiye mu nsengero, ngo byagenze gutya na gutya, ibyo birarangira. Ariko noneho kugeza ubwo umuntu atinyuka akaza mu nzu y'Imana, hakabaho ikintu cyo kurwana. Ese mpita nibaza akabazo, ko arwaniye mu nzu y'Imana gutya, hanze bimeze bite? Ese kubera iki barwaniye mu nzu y'Imana? Ni ikihe kibazo cyawe kugeza ubwo abantu bitwa abakozi b'Imana, bitwa bahamagaye n'Imana, umuntu wambaye ikositimu gutya, w'umusirimu gutya, akaza akatangira agakubitana ingume? Murabona, nimubibona ukuntu bimeze, murabona ko ari ibintu bijya kuba nka couple ebyiri. Ariko abakristo
nabyo turabyibaza. Bamwe bakavuga ngo nabo bapasiteri batumvikanye, haza kubaho ikibazo cyo kurwanya. Ariko twakoma tugasesengura inkuru yacu, bakavuga ati uriya muntu mwabonye arwana, bakabihuza yuko yari afite ikibazo bitewe n'ibyo yumvishe mu rusengero. Ubonamo twaza kuduta n'ibiki, umuntu yari afite ikibazo, afite ubumuga bwo mu mutwe, niko bari kubivuga hano, niwe waje ararwana. Turibaza, umuntu ufite ubumuga bwo mu mutwe bakunda kwita kera ngo ni abasazi, ni gute agira ubwenge bwo kwambara ikositimu umeze kuriya, akaza akajya ku ruhimbi akicara hariya, murabona ko yari yicaye kuri ziriya ntebe? Ese uwo muntu yari afite icyo kibazo, yari agifite koko? Cyangwa no gushaka gusiga ibintu kugira ngo dufate igitambaro dupfuka abakristo mu maso batamenya ibyabaye, kugira ngo batazinuka icyari inzu y'Imana, bakaka kuza mu materaniro kugira ngo abayoboke bataducika? Ni gute umuntu ufite iki kibazo aza akagira ubwenge bwo kwambara neza, agatebeza, agatera ipasi, agakubitamo ikositimu imeze kuriya, agasatsi akagasokoza kameze kuriya? Ese buri wese tuza gutanga ibitekerezo, ese koko uyu muntu aba afite ikibazo, cyangwa n'ibyo batumvikanye badashaka kugaragaza kugira ngo ikibazo gishire, bagashaka korosa ibintu no gushaka gupfuka ibitambaro abakristo mu maso? Uyu muntu nimumureba mwese ku buryo yambaye ikote ari smart n'ishati y'umweru nziza, aratebeje, ameze neza. Uyu muntu turaza gutanga ibitekerezo, ariko kandi biranashoboka, ntabwo duciye iteka, ariko tuze gutanga ibitekerezo tumenye impamvu y'iki kintu, kugeza ubwo aza bati bagasobanura bati yaje ageze ku rusengero biza kujagura. Nimba ari ibintu byabwirijwe ukuntu kerike para hakuntu, bakaza wenda gutuma bimwe bijagura, akaza guhaguruka agakubita. Ubwo turi buze kuduta inyigisho, turi buze gukemanga inyigisho ziri kubwirizwa muri ako kanya. Inyigisho umuntu ashobora kuza akabwiriza, inyigisho umuntu yabwiriza abantu kugeza ubwo umuntu ibintu byawe bisinze bikanguka. Nabwo turi buze kumenya izo nyigisho zatangwaga aho ngaho. Ariyo mpamvu tuza no gusaba ababishinzwe kugira ngo bajye bakurikirana izo nyigisho zigenda zibwiriza, nimba nta nyigisho zimwe na zimwe zishobora kuba ziri kugenda zibwiriza abantu kandi tuzi ko zigiye gutanga ubugingo, ariko zigakomeretsa bamwe muri mwe. Dufite abantu bafite ibikomere bitandukanye. Hari umuntu ushobora kuza akabwiriza abantu ariko atari ijambo ry'Imana, atagamije kubageza kuri Kristo, ahubwo agamije gukomeretsa abantu bamwe na bamwe bitewe n'ibikomere bamwe bibona. Sinibaza, hari nyinshi ushobora kubwiriza uyu muntu wari uri mu nshingano agakomereka, bigatuma bimutera trouble mental. Izo nyigisho turazikemanga. Ese abantu yo kwigisha zino nyigisho zo bari kugenzurwa bate ku buryo batanga inyigisho zigamije guhembura abantu, zigamije guhembura ubugingo bwa bamwe? Ese ntabwo turavugana n'uhagarariye itorero rya ADPR cyangwa se ngo twumve wenda ari cyo yabitangajeho, ariko byaba ari ikibazo kugeza ubwo wenda umuntu yaza afite ikibazo. Nanone reka twibaze zino kuri kote zose, umuntu ukuntu ashobora kuza afite ikibazo. Turi buzamuka tujye ku badiyakoni, twibaze abadiyakoni inshingano zabo mu rusengero ni izihe? None mu rusengero nkuru nguru rukomeye rufite abadiyakoni, rufite protokole iri hayi yitonderwa cyane bitewe n'uburyo rukomeyemo, rusengero mu mujyi wa Kigali. Turi bwibaza abadiyakoni bo bakoraga iki nimba umuntu yaje wenda afite ikibazo, kandi nabyo tubyibazeho. Akaza akageza ubwo yinjira mu rusengero, akajya hari akageza ubwo arwana. Abadiyakoni bakoraga iki? Ari byo twabonye mu minsi ishize, bavuze yuko urusengero rumwe rwashemo imbwa ikagenda ikajya ku ruhimbi. Ukibaza abadiyakoni bo bari gutorwa muri no minsi, kugeza imbwa iva hanze ikaza ikinjira mu rusengero, protokole irimo abadiyakoni barimo, ikagenda ikicara ku ruhimbi, ikicara neza, nta muntu yirwanyije. Turi bwibaze bino bintu, kubera iki bino bintu kandi biri kugaragara muri iyi minsi? Kuki bitagaragaye mbere? Kuki abantu batarwanye mbere? Kuki izi mbwa zitinjiye mu rusengero mbere zikaza ziri kwinjira uyu munsi? Ibyo bihasta iki? Aho kuki biri kuza aho bavuze ngo ibendera ry'abatinganyi yazamutse? Kuki aribwo dutangiye kubona ibintu bidasanzwe byinjira mu nzu y'Imana, byinjira mu ruhimbi, bikaza bikajya ku ruhimbi, nibere mu bakristo nyuma, nibere hanze y'urusengero, bikaza bikabera ku ruhimbi imbere?
kuki bitabagaho mbere bikaba bibaye aho iki kibazo cyavuzwe cy'uko hinjiye idarapo ry'abatinganyi rikinjira mu nzu y'Imana kandi rigahera mu rusengero rukomeye, kubera iki kibazo kitabaye mbere y'iryo darapo bikaba biri kuba aho idarapo rizamuriwe mu ruhimbi. Nabyo tudutaho cyane tubyibazeho. Imbwa zikaba zitangiye kwinjira zikajya ku ruhimbi, abantu bareba, abantu bakaba batangiye gukubitana ingome n'imigeri bakarwana bigeze kuri kano kageni, bikabera mu rusengero mu ruhimbi mbere bitarabagaho. Kubera iki ibintu byose biri kubaho muri iki gihe? Ni iminsi y'imperuka cyane uyu mwuka w'ubutinganyi uri gukurikirana abantu. Reka mbwira abakristo muri kano kanya, buri wese wumva ko ari umukristo, wese wumva ko yahamagawe n'ijuru, reka dusenge, twongere dusenge ubundi bushyashya, ahari itorero ry'Imana ryakongera rikavaho igitutsi, kuko birababaje ku itorero ry'umwuka no ku itorero ry'umwuka nka ADPR, aho ibintu biza bikajya kuri kano kageni, aho abantu bazaga kubitana ingume. Reka turibaza ku mpande zombi, ariko mwebwe mudukurikiye muze kutwandikira muri komenti, twibaze natwe iyi mpamvu, kubera iki bije uyu munsi, kuki imbere bitaje bikabije uyu munsi. Reka dukomeze tubana mu kiganiro cyacu, turakomeza zino nkuru tugende tuzikurikirana, tubaha amakuru, tubaha ukuri ido nido, uko byagiye bijyana, uko byangiye n'icyabiteye, n'uko byarangiye. Ese umwuka mu bakristo wo uhagaze gute kugeza uyu munsi? Ese ntibigiye gutuma abakristo bamwe na bamwe bazinukwa inzu y'Imana bitewe n'ibyo bari kugenda babona mu rusengero, bitewe n'ibyo bari kwigishwa bitari bikwiriye, bitewe n'ibyo bamwe bari kuzira byari byarazirijwe mu itorero ry'umwuka? Ibingibi byari byemewe, uyu munsi biremewe. Kubera iki byemewe uyu munsi? Imana yahindutse. Uko yari kera uyu munsi, uko yari kera uyu munsi ntabwo ari kwikiri. Ijambo ry'Imana ryahindutse, tugomba guhindura Bibiliya, tubyibazeho. Uko Bibiliya yari imeze kera uyu munsi tuyihindure bitewe n'iterambere tugezemo. Ese uko umwuka wera yatuyoboraga, umwuka wera yakubwira ngo ntugasambane, umwuka wera yakubwira ngo ntukibe, umwuka wera yakubwira ngo ujye wambara wikwize, uyu munsi umwuka wera w'uyu munsi arakubwira ati jya unywa inzoga, jya usambana uko bikwiye. Nabyo tubyibazeho. Umwuka wera w'iyi minsi, wo muri iyi minsi niko agiye gukora? Ese umwuka wera yarahinduye? Ese umwuka wera agenda na vision? Umwuka nawe agira iterambere, tumenye ko turi mu gihe cy'iterambere. Bibiliya tuyijugunye, twandike indi Bibiliya, tuvuge tugiye kugendera kuri no Bibiliya bitewe n'igihe turimo, cyangwa dukurikize Bibiliya icyo ijambo ry'Imana rivuga. Nubwo ubivuze wese aterwa amabuye, ugasanga abantu bamuvuga kimwe, ugasanga itorero ramwijunditse, ugasanga itorero ntirimuvuga neza bitewe n'ibiri kuberamo. Mu itorero ry'uyu munsi usanga bari kuvugamo ibintu bitandukanye bigenda bivuga, ariko nubivuga barakureba nabi, baragutenga, ukibaza amaherezo y'ikintu. Amaherezo y'iki kintu ni ayahe? Aho kugira ngo dusenyere umugozi umwe, dusengere itorero ry'Imana, dusengere itorero, twunge ubumwe, dusenge, tumenye icyo dushaka, abakristo bahembuka ubugingo. Umuntu ajye mu rusengero azi ko atagiye kubona abantu barwana imbere, agiye guhembuka ubugingo, atameze neza, atanga amaturo yameze neza, agenda avuga ati nafashe ubugingo bwanjye buri guhembuka. Ariko uyu munsi nimba umuntu ari kujya mu rusengero agataha yakomeretse. Dufite abantu benshi bazinutse kujya mu rusengero bitewe n'ibyo babonamo, aho gateka byose ni kimwe. Reka twigumire mu ngo iwacu, aho kugira ngo tujye tubone biriya bintu birababaje. Abagishoboye kurira itorero, nitwongere turire, nimwongere murire mu buroge, kuko ikizira cyamaze kwinjira hera, ibintu byarahindutse. Abagishoboye kurira, abagishoboye gusenga, reka mpamagarire abantu bavuge ngo abumva agishoboye kurira itorero napfukamarira itorero, uwo wagishoboye gusengera itorero nasengera itorero. Ahari umwuka wera yakongera akamanuka agahembura itorero, ahari umwuka wera yakongera akajya mu mitima y'abantu, bakongera bakagira ibihe bizima, bakagira ibihe byiza nk'ibya mbere, aho kugira ngo babone ibintu bigenda bibatungura buri munsi babyibazaho. Ariko kandi nanone abakristo ibintu bibagushe, kuko ni ibintu byahanuwe, kandi ibyahanuwe byose bigomba gusohora. Ibiro ntibigomba kugusha abakristo ngo bibarangaze. Oya, uwasengaga nakomeza asenge, uwasengaga rimwe nasenge kabiri, turebe ko Imana yakongera ikagaruka ku itorero ry'Imana, igitutsi kikava ku itorero, abantu bakongera bakuza umwuka wera, abantu bakongera bakagira urukundo. Nakubona nkakubonaho mwene data, nakubona nkakubonaho mushiki wanjye, tukongera tugasenyera umugozi umwe mu itorero rya gikristo. Nimukomeze mugubwe neza rero, turabakunda kandi turabishimiya. Ukeneye kutuvugisha, tuvugishe, tuganirize, turahari ku bwawe, tugirane ibihe byiza, dusenge, dusengerane, dufashanye. Ufite ibyifuzo bitandukanye, ufite intambara yo kurwana nazo, ngwino dusenge. Ahari Imana yakongera ikamanuka, ahari Imana yakongera igahembura itorero ryayo, ahari Imana yakongera ikadusubiza ibihe byiza
nk'ibya mbere. Murakoze cyane, ndabakunda. Duhamagare kuri 078 28 28 445 cyangwa se utwandikire. Nuduhamagara ntibikunze, utwandikire kuri WhatsApp, tuganire, dusengane, duhugurane. Ndabakunda rero, mukomeze mugubwe neza. Ikiganiro cyo turakomeza, tuzatunyuzamo umwanya tuganire kandi n'inkuru tujya tuyisubiranaho, ariko kandi tujye duhugurana, dusengerane, byose hamwe bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza. Ndabakunda, Yesu abakunda, Imana ibaha umugisha. Ciao ciao. Reka tuzasubira ubutaha, ibiganiro byacu ku musaraba nakagaruka.